kureba aka ka video. Uyu ubona ni umugabo watamye kuki uri kurongora intama. Uyu ni umugabo ni umusore nako sorry ari kurongora intama. Umugore we iyo bageze mu bibiri mu buriri no guhirima nk'igitafari cyapeto. Uburyo kumukoraho ngahindukire reka da. Shwi. Kumukoraho ngo wenda ngo mugire uko muganira ibiganiro by'abantu bakuru shwi. Wirima buti. Wa mukora ngo uramubihindura akakugira ngendana niwe. Nka kugashira. Ndabifata indi nera kuburyo abagabo bari kugenda kabutama hejuru y'itungo. Yibazeho umugabo akabyatara hejuru y'itungo akarijyaho akarirongora. Birirwa bashakisha amabuno bagira ubuye. Niba ari umusore ati nago njya mu ndaya ntazandura. Imbwa ku mbwa baravuga ngo zirasenzanya. Ariko sinzi ngo umuntu ku mbwa bigenda bitari kubwo nabyo no gusenzanya. Mwiza. Ntani nkumi ya mubenga. Mwiza. Ukuna teye. Sinzi niba ari uburozi nimba ari iki. Njya mbyumva. Bibaye inshuro ya gatatu. Iya mbere yo sinayihamye. Iya kabiri nayihamye. N'ejo baza kumuriga basanzwe. Yes, this is KYTV show simply Koma Yombi izina ryenge netwa Benjamin. Iyi ni Koma Yombi TV. Icyo tugiye kuvugaho uyu munsi umaze igihe turi kumva ndetse n'ibintu bigikomeje tutazi ko ari ryo herezo ryabyo. Tumaze igihe twumva igitsina gabo bari kurongora amatungo. Hey, hari inkuru imaze iminsi iciyeho y'umuntu umusore n'umugabo hagataho warongoye itungo arimo araha iminota igera kuri 30 niba iryo tungo ryarabayeho ryo simbizi iminota 30 ni myinshi ku tungo. Abagabo rero biri kugenda bifata indi ntera kuburyo abagabo bari kugenda kabutama hejuru y'itungo. Yibazeho umugabo akabyatara hejuru y'itungo akarijyaho akarirongora. Bimaze gufata indi ntera rero sinzi. Iyo umuntu agerageje kuvugisha cyangwa se kuvugana n'ababishinzwe bavuga ko ari ikijyanye n'uko uwo muntu afite ngo ikibazo cyo mu mutwe. Wari ibibazo ngo bimwe na bimwe ngo abafite mu mutwe ngo bitameze neza. Wari amanati aba yaragiye afunguka. Ariko nareba nkavuga nti nanone tubigereranyije n'iby'abatinganyi tubona hano hanze abapede baryamana bahuje ibitsina. Nkasanga abo ngabo iyo ngiye kubigereranya nsanga aribo bafite ikibazo cyo mu mutwe. Ushobora guhita uvuga ati wenda impamvu iguteye kuba uvuga ibintu nk'ibyo ni iyihe? Kuko ndareba kuvuga ko abarongora amatungo bafite ikibazo cyo mu mutwe nibyo, ariko nanone bajye begera uwo muntu bamubaze ngo iki cyaguteye kuburyamana n'itungo. Kuko hari igihe usanga uwo muntu afite impamvu ye bwite, ugasanga impamvu afite ashobora kuyikubwira ukayumva. Kuko ni urugero, hari abantu benshi bavuga ati ngewe kugira nkore ubwangi cyangwa se nkore uburaya biragoye. Abakobwa b'iki gihe benshi bagendana amasida uko ubabona basa neza, uko ubona ari inzobe za mutupi, birirwa bashakisha amabuno bagira ubuye. Abakobwa benshi kugira ngo ubone bajye gukoresha ubwiza bwabo cyangwa se ubwiza bwabo bafite ba maintaining babugumane, nuko agomba kubaho ko bari bukoresha rimwe na rimwe ibice by'umubiri kugira ngo babashe kubona amafaranga. Ayo mafaranga menshi bayakuremo ibyo bashaka. Muri urwo rugendo rwo kubonamo amafaranga mu nzira zose zishoboka, abaho icyo twakwita ko bashobora gukuramo indwara z'ibyorezo. Ubwo ndagenda mvuga ngo ni iki gituma nyine umugabo ashobora kuba cyangwa se umusore ashobora kuba agira ate ashobora kuba arongora itungo. Yari yari akavuga ati ngiye ntabwo nzaryamana n'abakobwa b'iki gihe, wenda ingo z'iki gihe ni stress agendeye ku ngero ubwacu hanze ziba zihari zivugira. Ushobora gushingira uvuga ati ngiye impamvu nazashaka dore urugo rwa kwa runaka afite ibibazo. Ibindi bibazo rero ugasanga rimwe na rimwe ugasanga ari ikibazo gishobora gushyira wa muntu mu kuba yagira ute. Ugasanga hari impamvu bwite umuntu ashobora kuba yagira ute, ashobora kuba
yaba intandaro zo kugira ngo abashe kuba yafata itungo n'urujero. Hari n'igihe tubona ntabwo ari abasore gusa, hari n'igihe tubona abagabo bubatse bafite ingo zabo, bizwi neza ko uwo muntu yagombye kuba nta kindi kibazo afite, ariko ugasanga niwe wenda bafashe abutamye kuri iryo tungo cyangwa se ku nyamaswa, imbwa, ihene, intama, inka n'ibindi byose umuntu ashobora guhohotera. Ugasanga uwo mugabo uramufashe uravuze ngo afite ikibazo cyo mu mutwe, mu by'ukuri ashobora kuba yeguye yarashatse, ashobora kuba yarashatse, ariko ugasanga umugore we iyo bageze mu buriri ni uguhirima nk'igitafari cya peto, uburyo kumukoraho ngo ahindukire reka da shwi, kumukoraho ngo wenda ngo mugire uko muganira ibiganiro by'abantu bakuru shwi, wirira mabuti wamukoraho ngo uramubihindura akakubwira ngenda naniwe mwaka ugashira. Ugasanga wa muntu ntago ari bujye mu ndaya, ntago ari bujye mu ndaya, arareba avuga ati wenda amafaranga afite indaya cyangwa se nazo ziranduye, zitwa indaya nuko numva ubu babisigirije mu rwego rwo kugira ngo bigire bakazitanga indangamirwa. Kuba mbivuze rero nibyo bintu dusanzwe twari tuzi, twari tumenyereye ubwo bije mu mutwe nyine, kuko biragoye ko ufite mu mutwe watukideritinga ukagikuramo, uba wamwita indangamirwa cyangwa se kuba yakwitwa indaya ntabwo bijya kure y'akazi akora, kuko niko nta kazi k'uburaya, ni ibintu bizwi. Hanyuma uwo mugabo akareba ati ntago ndi bujyemo, niba ari umusore ati ntago njya mu ndaya ntazandura, cyangwa se amafaranga nta mafaranga mfite ndi buze kwifashisha mbahemba, yari akavuga ati umwanya ndi bufate njya gutireta kugira ababyemere nabyo biragoye, wenda nari ugashamaje ku isura ntago wenda twavuga ngo arashamaje ku buryo ari buze kwatractinga uwo mukobwa cyangwa se iyo ndangamirwa cyangwa se we n'umudamu mu buryo bworoshye. Yareba ati ndi mu rwego rwo kugira ngo binyorohere neza kandi mbashe kuba nakwimara ipfa, reka ngende ndeho ngo itungo tuzi benshi ni urugero wenda kugira ngo mubone ko ari byo, reka tumanze turebe muri aka ka video. Uyu ubona ni umugabo watamye kuki uri kurongora intama, uyu ni umusore nako sorry ari kurongora intama. Ubwo rero ni ukuvuga ngo mu bintu biriho bene aba ngaba hari igihe aba adafite ikibazo cyo mu mutwe, afite impamvu ze. Niyo mpamvu rero nahereho mbivuga nti uyu muntu ushobora kujya gusanga ugasanga nk'uko wenda duhita tuvuga ngo afite ikibazo ngo mu mutwe, ngo afite ibibazo byo mu mutwe ni iki, ariko ushobora kwibaza nanone ngo ni iki cyatumye afata itungo ry'irigore. Baravuga ko ngo batewe impungenge n'umusore bemeza ko asambanya ihene muri aka gace. Aba baturage baganira na BTN TV baravuga ko ngo mu bihe bitandukanye biboneye n'amaso yabo umusore utuye mu mudugudu wa Nyamiseke mu kagari ka Mubuga asambanya ihene. Uriya musore ni uwacu mbega kuko nanjye ntuye muri Nyamiseke kigeso tuye mumvaho kenshi ko asambanya amatungo, hari n'ubwo bigeze kuvuga mbere yuko yasambanyije inka ya hano muri uyu mudugudu wa Nyamiseke. Si ubwa mbere hari n'ikindi gihe yabikoze afatwa na se arimo asambanya nawe itungo nk'uko kose nyine nk'ibyo wumvise. Mwiza nta n'inkumi ya mubinga mwiza ukuntu ateye, sinzi nimba ari uburozi nimba ari iki njyewe mbyumva bibaye inshuro ya gatatu. Iya mbere yo sinayihamye, iya kabiri nayihamye, n'ejo baza kumuriga basanze hano usanze nica kuko ngo ku munsi w'ejo bongeye kumubona mu ishyamba ari gusambanya ihene, abaturage bakamuvugiriza akaruru uyu musore ngo akaza kuyivaho agahunga. Iki cyatumye atajya gufata itungo ry'irigabo agafata iry'irigore, ibyo bikwereka ko fasite uwo muntu afite ibitekerezo bizima, nakwita ko yamanje kureba kuko mare kuri mare ntabwo bimacinga plus kuri plus ntabwo bihura minus kuri minus ntabwo bikunda. Niyo twagenda kureba kuri cya kintu cyitwaga amanyata kigira icyo bita attraction na repulsion, ukurura no gusunika. Iyo uzanye ibintu bisa birasunikana, wazane bidasa wagira nka gutya gakora icyo bita attractive cyangwa se attraction.
ukururana. Ubwo rero uwo muntu niba agiye agafata itungo ry'irigore, biba bigaragaza ko fast afite ibitekerezo bizima, ko niyo mpamvu atajya afata itungo ngo afate iryiriga ngo wenda niba agiye kurongora ko niba n'abarongora ngo ingurube. Humvikanye inkuru y'agahomamunwa y'umusore ukekwaho gusambanya inka. Bamwe mu baturage batuye muri mudugudu wa Munini bababajwe cyane n'iyi nkuru y'agahomamunwa y'uyu musore ngo wafashwe na nyiri inka ari kumusambanyiriza inka. Rukundo Teoje ni utunga agatoki umukoze warusanzwe umuragirira inka, ariko ngo yatunguwe no kuza maze agasanga umushumba ari kumusambanyiriza inka. Ibyatumye ngo ajya kuzana na bamwe mu baturanyi ngo abereka amahano ari kuba ku nka ye. Bamwe mu baturage batuye muri mudugudu wa Munini baganira na BTN TV bavuga yuko ngo bagerageje kubaza uyu musore icyamuteye gusambanya inka. Uyu musore ngo aza kubabwira yuko ngo urukundo ari impumyi, ariyo mpamvu ngo yasambanyije inka, gusa ariko akavuga yuko ngo ari shitani yabimuteye. Noneho ugasanga ni ibibazo, wenda yego twibanze ku gitsina gabo, ariko hari n'abagore babikora. Mu minsi yashize cyangwa se ndumva hashize igihe nigeze kumva ikiganiro ahantu hamwe, hari umukobwa uvuga ko yabanaga yakoraga akazi ko mu rugo akorera umuzungukazi. Umuzungukazi ngo yari afite ikibwa, icyo kibwa rero ngo cyararaga kimukorera akazi kose kimuryohereza buri nijoro no mu bihe byose abyifuje. Umunsi umwe rero ngo uwo mukobwa yaje kugira amatsiko yo kumva nyirabuja aho ari muri feelings zo mu birere, biba ngombwa ko nawe yifuza ajya kureba icyo nyirabuja babaye. Nsanga ni ikibwa kimuriho, imbwa ku mbwa baravuga ngo zirasenzanya, ariko sinzi ngo umuntu ku mbwa bigenda bitari kubwo nabyo no gusenzanya. Sanga kimuriho, umuzungu aramufata aravuga ati urambonye ubwo nyine amabanga yanjye wayabonye. Biba bivuze ko umuzungu asanzwe abimenyereye, ati rero mu rwego rwo kugira ngo nanjye making sure cyangwa se maintaining umutekano wanjye kutazabivuga, ni ukuri bureke iyo mbwa tugasangira. Mbese ubwo nawe ikakujyaho nyine ikabikora, yamara kubikora birumvikana yabikoze nyine nawe, ibyo byakubaye sinzi niba wajya kugira. Uwo muzungu yari afite n'imbunda, byabaye mu Rwanda yari afite n'imbunda ku buryo ashobora kuba yamwica. Ubwo biba ngombwa ko uwo mukobwa agira ate, agira ubwoba aremera imbwa ikora ibyayo nabyo, byumvikane ko basangiye imbwa y'ingabo. Ibyo rero icyo nayo mbivugiye ni uko n'abadamu, ni uko wenda iby'abadamu bitajya hanze, ariko uzacunga abadamu nibo bakunda ibintu by'ibibwa. Usanga abadamu cyangwa se umukobwa araho ariba aba mu nzu nziza, ariko aba afite urubwa ikweteta n'ibibwa babikunda. Sinzi nk'iki ibipupe, ibipupe by'ibibwa, cyangwa ugasanga umuntu abakobwa benshi bakunda ibintu by'ibibwa. Usanga afite imbwa iraho ngaho arayifite nyine, ayikora byose, ayikora amasuku bayo kumwe mu buri hantu hose. Aba igitsina gore nacyo kigira ute gihohotera imbwa, kihohotera n'izindi nyamaswa zishoboka. Ubwo ni ibyo twabasha kumenya, tutarabimenya nabyo ni byinshi. Gusa icyo nabivugira ugasanga nyine uwo muntu ni umugabo cyangwa se ni umusore, ariko nanone agira ute yarebye ibyo bidahuje ibitsina, mujye mubegera musanga. Hari n'igihe aba ari umuntu wahabutswe igitsina gore avuga ati njyewe ubuzima bwanjye bwose sinzigera mpura n'umugore, ugasanga yego ntabwo ari uko yaba adafite ikibazo, ashobora kuba afite ikibazo, ariko ikibazo ugasanga ni icy'imyumvire. Nk'uko tuzi ko ari abantu badashobora kurahira bafashe ku darapo, avuga ati njyewe idarapo kurikoraho wapi, sinarahira mfashe ku darapo, iyo myumvire ikabaho. Tukaba tuzi ko ari abantu b'abatinganyi bahuza ibitsina n'abo bihuje bisa nabo, tukaba tuzi ko ari abantu tuvuga ngo ni bazima, ariko nabo ibitekerezo byabo ahubwo nibyo biba byaragize ute byaragiye inariye. Ubwo rero niyo mpamvu ariko biri kurushaho gufata indi ntera. Kuki? Wenda ni urugero, reba n'aka ka video urebe uyu nguyu muri iki kizu, agatungo akayitetanya agiye akabatama hejuru hasi hejuru urambikana, ibaze urabona umuntu nk'uyu, urabona ni umusore ariko yagiye yetetana iki, yetetana agatungo akajyana mu kizu rwose urambikana. Ubwo ibi nibyo tubona, ibaze ibyo tutabona bigenda gute? Ni byinshi biri hanze ahangaha, usanga abantu benshi bahohotera iki, bahohotera amatungo.
rero ni ibintu biri kugenda birushaho gufata urundi rwego ahubwo twibaza ngo byaba byaratewe n'iki icyo nekereza inzira zo ni nyinshi zituma hashobora kubaho ko umuntu nk'uwo afata itungo ubwo inzobere zibishinzwe zizagira gute zizabikurikirana zirebe ngo uyu muntu ikibazo yaba afite ni ikihe cyangwa se niba ari n'icyorezo cyangwa indwara umuntu arwara akagera akumva ashaka itungo kurusha igitsina gore nayo bayikora ubugenzuzi mabanze barebe ati koko nibyo cyangwa sibyo kuko ibi ni ibintu biri kugenda bifata indi ntera aho urugusanga muri iki gihe tuvuga ngo buri wese afite icyo bita self occasion mbese kuba yihugiyeho kuba ariwe ushaka kwishimisha we n'umubiri we ubwe akikunda ikigero cyo hejuru cyo kuvuga ati naho ni muntu nzaho umubiri wanjye ahubwo nzajya nkukoresha ubyo nshatse havamo ibyo ngibyo rero by'iki byo kuba umuntu yarongora itungo ariko n'abagore bari kugenda batoteza abagabo babo ku kigero cyo hejuru cyangwa ugasanga baryama buti butafari ukagira ni nk'igitafari cya beto baryamishe mu bubiri bidashobora kubirinduka mbese yabaye ukuntu ugasanga biravaho biratanga intandaro yo kuba nta kabyizi ntaki umugabo rero yabona bimwanya byinshi akaba ashobora kuba yajya gukora ubwo bwanyizi bundi bwo kwihemura ku tungo rero ntabwo ari ukubivuga kuko mbishyigikiye mu byumve neza ahubwo ndagira ngo tujye tureba n'impamvu ibintu biba bibaho tubiganireho abafite ibitekerezo bagenda bayiduha n'abafite uko babyumva nabo baduha ibitekerezo byabo ariko kuki muri iki gihe ikintu cyitwa ubusambanyi bw'amatungo abantu n'amatungo biri gufata indi ntera bikajya hejuru icyo ni ikibazo ndi kwibaza muri aka kanya ariko buri wese aba afite opinion ndetse n'icyo ashobora kuvuga ku bintu nk'ibyo biba byagiye bigira ute biba byagiye biboneka kandi bigaragara bishyirwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga iyi ni KOMA YOMBI TV Aha simple KOMA YOMBI wa Benjamin ako kari ako twari tuvuzeho gatoya mu rwego rwo kugira ngo turebe ibintu biba bijya bitandukanye njye kubivuga gutya kwari ukubigereranya niba uvuga ati umutingayi n'uwafashe ihene ku ngufu ese ni inde umuntu waba ugize ute twavuga ko afite ikibazo cyo mu mutwe ese ni bombi ese ni umwe muri bo ko umuntu uryamana n'uwo bahuje igitsina bisa n'undi wafashe itungo ariko agafata itungo rigize rite ridahuje nawe igitsina ufite ikibazo cyo mu mutwe ni inde urwaye ni inde ese bombi bararwaye tubimenye niba warwaye rero niyo mpamvu habaho tuganire tumenye ngo ibi bibazo biterwa n'iki impuguke zize zibitubwire ziduhe icyo bita fact cyangwa zihe ziduheza pana kwipoza umuntu ugahita uvuga ngo ariko ngo afite ikibazo cyo mu mutwe ntiwamubaje impamvu uri guca urubanza deje yica urubanza ukarurangiza biba yuzuye ko warangije kumwemeza cya kintu nk'ibyo turi kubona wenda ubungubu bafata abantu inzego zibishinzwe zifata abantu kubona umuntu ushinjwa ari guhita bamumanika bakagaragaza ngo uyu muntu ngo yafashwe amashusho akajya hanze kandi uwo muntu yahinduka umwere ntibagaruke kumutwereka ngo batubwire ati uyu muntu mu by'ukuri yakekwagaho ariko nubwo twamugaragaje imbere y'abantu ariko nanone twasanze akekwaho uyu muntu ni umwere bakamushyira hariya tukabibona rero bakabatwereka bati uyu muntu yafashwe mu bikorwa by'ubwangizi mu bujura cyangwa se no mu bindi ariko ntibatwereka ngo uwagize uwabaye inzira kanya cyangwa se uwakekaga niba bitamuhamye ngo bagaruke batwereke uyu muntu mu by'ukuri nta cyaha cyamuhamye hanyuma abe umwe tuheruka gutyo kandi ntagaruka ko abafashwe bose babahamwa ibyaha ko ari ibyo hariya ntabwo yaba ariho ahantu ho gukamiriza umuntu icyaha ahubwo icyaha gishyikirizwa ubugenzacyaha hanyuma bikagana inkiko umuntu yatsindwa agatsindwa yanatsinda agatsinda ariko turagira ngo mbere yuko baza kutwereka abantu nanone ubwo icyo ni ikiganiro cyakinjiye mu kintu mbere yuko baza kutwereka umuntu wajya bamaking ashobora ngo umuntu tugiye kugaragaza koko biramuhamima yarabyemeye uburyo nanagira na audio yabyo bajye biba ngombwa avuga ati dore umuntu yabyemeye ariko na kera twumvaga ko ari umuntu wabyemezwaga n'inkoni kubera ko bamukubise ikiboko kabisa kabona bakagacisha kagatukura akajya akabyemera ati ntapfa nzatejo
Niyo mpamvu rero iyi nike watifisha simple koma yombi ngendutwa Benjamin uracyari kumwe dukomeze duhanahana ibitekerezo ufite igitekerezo akiduhe kuko natwe turi abantu ushobora kuvuga ibintu nka atambikira avuga ikintu nka kosa n'umuntu niyo mpamvu ndi umuntu nta kindi ndicyo ushobora kuvuga ibintu nka atambikira cyangwa ngashyiramo amaranga mutima cyane bibaho ko ari igihe uvuga ikintu ugashyiramo amaranga mutima ukagikabiriza niyo mpamvu rero ujye mudukosora aho twavuze nabi ariko komenti tukana na zono nanone murabizi turi mu gihugu gikurikiza amabwiriza n'amategeko iyo ugaragaje imvugo nyandagazi cyangwa gutuka umuntu hari amategeko abigenga ubwo rero udi ibitekerezo ariko byiza nanone cyangwa se nubwo akopoza ibyo navuze biremewe byumva ko hari kurimi no kubyumva biremewe ariko udatukanye ushize icyubahiro rero turacyari kumwe ni koma yombi mukoreshe ya mukore like comment udereze ibitekerezo ndetse nibyo dushaka kuvugaho niba ari inkuru ufite uyu duhe niba ari uburyo bw'amashusho nayo yaduhe ubufashe kugira ngo turusheho kujya duhereza abantu kuko ibintu by'ukuri njye ni Benjamin turacyari kumwe ndabakunda ciao ciao.